Igurusi wa mbwa we. Karabe boss wa mbwa ninde sha? Njyewe ngo ndi imbwa, siko nta soni ugira. Ariko boss, nyita imbwa, ndi umuntu w'umugabo ukeneye no kurongora. Imbwa nazo ntizirongora. Muri make nawe uri imbwa kuba wararongoye mabuja rero. Bite byasha? Sha n'igihe kane kanini mutakizi uzambwira nyikwigisha. Wowe nyita sha turangana wowe, ubu nagukubita urushyi ugahita ureshya nka DJ Pius. Wowe nyita sha turangana wowe. Njye sinangana nawe, uri imbwa. Eh, boss, ndi kumva imbwa ngezi ziri gukomanga ku irembo. Uvuze? Ubusaka karamaye. Boss, uziko mabuja mubonanye na Kazungu hariya muri lodge? Igurusi, igurusi, igurusi wa mbwa we. Karabe boss wa mbwa we. Imbwa ninde sha? Njyewe ngo ndi imbwa, siko nta soni ugira. Ariko boss, nyita imbwa, ndi umuntu w'umugabo ukeneye no kurongora. Imbwa nazo ntizirongora. Muri make nawe uri imbwa kuba wararongoye mabuja rero. Sindi imbwa, ariko ninyogeza amasafuriya n'amasahani, kandi ikindi ndanagutunze. Boss, reka nkubwize ukuri, imbwa niwe utazi kwiyogereza amasafuriya n'amasahani, kandi uzi neza ko ari bwo buryo bwiza bwo kwirinda korera wowe. Sha reka nkubwire, mu gihe nyiguhemba uzaba uri imbwa yanjye. Boss, ni uko uvuze? Ndabivuze nyine. Njye ndi imbwa yawe? Iyo nyine. Kandi uzaba uri utekera? Gutekera byose aribyo bikugira umugabo. Sawa, nzakurungira. Uvuze ute sha? Ngo uzandungira? Boss, ibyo ntabwo ari byo ubivuze. Ariko undi wese umuntu uri kumva uri gukomanga ku irembo, jya ujya kumukingurira. Igurusi, wibuke uri imbwa yanjye. Ubuse boss kambwiye ngo nze fungurire umuntu hano, nkaba ntari kumubona, yagiye he? Ubuse boss ntasigaye asinda ku manywa ra? Arambwiye ngo hari umuntu uri gukomanga ku irembo, ariko nta muntu ndi kubona. Ubuse yagiye? Buriya wasanga ari zimwe Bite byasha? Sha n'igihe kane kanini mutakizi uzambwira nyikwigisha. Wowe nyita sha turangana wowe, ubu nagukubita urushyi ugahita ureshya nka DJ Pius. Wowe nyita sha turangana wowe. Njye sinangana nawe, uri imbwa papa. Imbwa nisi itazi kwiyogereza amasafuriya n'amasahani. Injira wowe. Ku itegeko. Ah, Igrosi, uracyari imbwa ya Garafreris? Wa mbwa, nyita imbwa njyewe ndi iwanyu, ndi iwanyu se? Kuba nkora kwa garafurere wawe bivuze ko ugomba kunyita Ariko imbwa? ntibakavuga ukuri urakara. None se imyaka 18 ukorera Garafreri nta terambere, ntacyo. Mbese kira simbona se umeze nk'umuntu wagira ngo ibibazo byaramwishe, abaturage bose bagutura ibibazo? Turi ubukweto kiyambarishije. Ahubwo injira cyangwa ufunge porotayi niba udashaka nyine usubireyo. Ndamutse ninjiye se wantu wari? Ariko se iki kintu turabona ibiryo bigihazara? Hari ibyo hasi wa mbwa? Kuba se ntabiha ugomba kuza kubunza uruda rwawe ngo uje kurya aya masaha. Ariko nyumvira gara. Ariko se Igorosi, ibibazo ntitwabyikemura, ni ngombwa turwane? Za ntarebe nubwo wenda use kudushura nyine, ariko ubunza uruda ntarebe, reka tugwenda, ntarebe reka twibere Imana. Petit frère, mwari mudusuye se? Twari tubasuye. Karibu rwose, karibu, ariko twari tuburanye. Twari tuburanye cyane kabisa. Ariko mwari muri aho ngaho murakomeye? Turaho, turashima Imana. Ariko se mwavuye mu bintu byo gushima Imana mukavuga uburyo turi buryemo? Bose nawe kuba gukorera ntacyo bimaze pe. Inzara igiye kunyicira mu rugo rwawe, ntunyishyura, nta biryo tubona, ariko muri mu bintu byo gushima Imana. Ariko se gurusi, wowe waraseze, nta nubwo ujya wiyuba, ntubona ko ari n'abashitsi? Nakiyubaha gute se bose ugiye kunyicisha inzara mu rugo rwawe? Sumva se ko ari urugo rwawe nyine, ko atari urwawe? Ni ugomba kugena igihe tugomba kurira n'ibyo tugomba kurya. Kandi ikindi kandi, wenda mbona igurusi, wenda mbona warasaze. Bose, ndi kumva imbwa nyinshi ziri gukomanga ku irembo. Uvuze? Abakire bagenzi bawe bari gukomanga ku irembo. Ye, nuko sha, nukomeza kwitwara neza nzagukura mu mbwa ngugire umugabo sha. Ndabigusabye. Giza gute sha? Bose, byanshimisha. Kera ngiye gufungura nyine. Rukundo on the beat. Niko mwangwe mwaje mukomanga gake gake, urugiye muruciye mwarwishyura. Imbwa nawe akajya rugosha. Uje none no kurwanira hano sha. Urabona igati uba ufite uri karyasi muri uru rugo rwa garafureri wacu. Ako se izi noneho ziteye zituruka hariya ni iz'inyagasozi zahehe? Niko sha, ubwo urumva ntabwo ufite ku buryo uza kurwanira iwacu. Iwanyu hehe wowe kuri karya rugo muri uru Jewe rugo? nkoramo hano. Uri Kandi karyaro. kuba mpakora njye ugomba gukotora igipangu, bose ntabyo azi. Ariko arani imyaka 18 amaze muri uru rugo, nta terambere, ntaki, aracyari kajyarugo wagwana ubundi. Ni karya rugo njye yaranca icyo ishoboye ni amagambo gusa. Byahatari, ni wowe wa mbere ku magambo. Urumva mushobora kwinjira cyangwa mugasubirayo mwakinjiye. Hasa n'iwawe agaraduhinze. Ariko se bose, ikajya rugo yawe wayikuye hehe? Ikarya namwe se batesheje umutwe ra. Nta disipurine igira, nibwo warayitoraguye mu kimoteri nduwa simbizi. Reka nanjye sinzi aho cyavuye. Nabonye madamu akizana ngira ngo ni umuntu muzima, kumbe ni ikigo n'abantu bose ntabwo kinabubaha. Nose cyaguha inzara ku buryo utakirukana kive mu rugo rwawe? Wagira ngo cyaranazimba, uzi ko kimaze imyaka 8 yose aha ngaha? Ibaze. Ahubwo ni 18 yose. Cyitwara kuriya. Njye kintesha umutwe, madamu niwe bumvikana. Ubu ngewe wumve ko narananiwe. Icyo utazi rero, buriya cyaragutanyutse, ntabwo uri muzima cyakugiriye. Nzajya kwivuza, ariko ntacyo turaza kubiganiraho ndebe ko iyi karyasi isigaye yari amaze abantu, nta bantu bakinsura kuri ino karyasi. Itesha mu mutwe byahatari. Ariko muri iki turaza kubiganiraho, nta kibazo, turebe icyo twaza guhindura nyine nka petit frere. Ariko mwari mumeze neza, murakomeye? Byari neza, sibyo akajyarugo yawe kabisa. Akaryarugo si mwe gusa, nanjye yarandemeje, ariko nta kibazo. Njya numva ngo cyitwa igurusi, sinzi aho banagikuye, niba ari cyo mukeke, niba ari icy'Irusizi, Bajya niba ari icyo. Ubusaka karamaza. Tuza wowe mucyo. Jya kuzuza wowe. Ndajya kuzuza se n'abantu bakuru babuze iyo bari bunywe? Gakurura umunwa mu matsi. Mucyo, utinyutse uvuga mu by'abantu bari ku meza ase, nta nubwo yubaha koko. Abantu bari kunywa akantu kabo, none nawe uri kuvuga amabi n'uburyo uzi uburyo anuka amabyi koko. Wagiye wiyubaha koko? Nawe uzabanza wiyubaha. Ariko mucyo, iyo mico y'ibirara wayikuye he? Wagiye wiyubaha? None se papa, sinuyubashye koko? Yego uriyubashye, ariko ugira amagambo menshi, uravugavuga. Ngewe uyu mwana yanteye asiti. Uyu mwana muramurenganya, nta kuntu yabura amagambo mabi yirwana akajya ikimara gusa. Nanone n'umume nabuze n'ikintu navuga pe. Wavuga iki se wa rukarawe? Gakaraga inyoko gishyitsi wanjye ubwo nagukubita. Ujye wubaha abantu bakuru wanzerereziwe. Papa, uri imbwa. Unyise imbwa, amezi 2 y'igihano, utarya, utanywa, utanambara. Turareba imbwa n'umugabo ari nde sha. Boss, uzi ko mabuje mubonanye na Kazungu hariya muri lodge?